mwari mwiza w'imico myiza uri izuba ryanjye rya mu gitondo, wimura umwijima ukazana itoto, ijwi ryawe ni nk'indirimbo y'amahoro rimpumuriza nk'ijambo rya soko, unsekera umutima ugenda uhaguruka nk'inkingi y'ineza, unsindagiza igihe cyose, ndagukunda nta kigero ntiwagereranywa, uri impano nziza nahawe n'ijuru. Amagambo yawe ni ubuki bwuzuye ububasha, ashyira umutuzo aho hari intambara, ijisho ryawe ni nk'isoko y'ineza rinyuza amarira yanjye mu migezi y'ibyishimo. Wowe mukunzi wanjye uri ikirere cyanjye cyera, aho nduhukira, aho mpurira n'amahoro, ndagushimira buri munsi, unyibutsa ko urukundo ari isano yera itagurwa itagurishwa. Uri inzozi zanjye zabaye impamo, inkuru nziza itarangwamo agahinda, buri gihe ngufata nk'umunyembaraga, unyereka ko urukundo rutagwa ahubwo rukura. Iyo uri hafi numva ntari ku isi, ahubwo ndi mu ijoro ryuje urumuri n'icyizere, uko umpamagara umutima urasimbuka, n'umunsi mubi uhinduka isabukuru y'amahoro. Wowe uzi kunyumvisha no kuntega amatwi, uzi aho ndwaye n'aho nseka, uri nk'umuvugo wanditswe n'Imana ubwayo, ugashyirwa ku mutima n'isaro ridatemba. Ndagusengera uko bucya nuko bwira ngo urukundo rwacu rurusheho gushinga imizi, kuko wambereye igisobanuro cy'amahoro mu isi yuzuye ibyivugo. Uri ukuri kwanjye, imvura iragwa ariko umutima wanjye urakata imirya y'ibyishimo, uko unsekera ni nk'indabo z'iminsi yose zasagambye mu mutima nk'amata n'ubuki, uri umucyo unyura mu bicu, nkaba nifuza kukubera igicu kidakura. Iyo turi kumwe dutembera mu muhanda uhinduka inzira y'ijuru, ijwi ryawe ni isabato y'umutima wanjye, kandi uko unyitegereza umutima urisimbiza, nkumva uri impamvu y'ubuzima bwanjye. Mukunzi wanjye, twiriwe hamwe nk'izuba n'ikirere, iyo turi babiri siba nziza kurusha byose, ndagushimira ko uri uwanjye, uri umutekano w'umutima, uri urugo rwanjye, uri ikirere cyanjye kigari, aho inyenyeri z'amaso yawe zicanye agaciro, uri umucyo utagira iherezo, uri agakingirizo k'umutima wanjye wigeze gukomereka. Ndakureba nkumva isi yahagarara, nkumva amagambo yose atavuzwe yivugira, ijwi ryawe rirema rigashongesha intimba, ururabo rutamera ahandi keretse mu mutima wanjye, uko unsekera umubiri wose urandya, nkumva nkurimo nk'uko umwuka uba mu bihumeka, ndagukunda nk'uko inyanja ihobera inkombe, nta gahinda cyangwa umuyaga wabihungabanya. Uri ifunguro ryo mu ijoro ry'inzozi, uri amazi anywerwa ku byo abandi batabasha kubona, uri amagambo atavugwa n'ururimi rusanzwe, uri igitangaza cy'ubwiza bw'imbere no hanze. We ndagukunda si uko useka gusa, ndagukunda kuko uri wowe, uri urukundo rw'umutima wanjye, uri ubuzima bufite impamvu yo kubaho. Iyo ndi kure n'ikirere kirasiba, umunsi uhinduka igicuku n'umutima ukazimira, ariko iyo nsubiye hafi amahoro aragaruka, nkumva isi yongeye kugira ishusho nziza. Ndagushimira kuba igitabo nashakaga gusoma, uri interuro ntarangiza gusobanura, uri igika cy'ibanga Imana yanditse igira iti reka amaso y'uyu musore azagisome. Ufite amagambo afite imbaraga n'ineza, iyo unyihoreye ndarunguruka nk'ifunura, ijambo rimwe rifata ibisobanuro byose, uri urukundo rudashira rutayoba rutavogerwa, uri amahoro asimbura imiborogo, wampinduriye umunsi mubi isabukuru y'umutima, wampaye imbaraga zo kongera kwizera ko hari umuntu ushobora kungirira icyizere atansabye kubanza kwigaragaza. Wanyigishije ko urukundo atari amagambo gusa, ko ruba no mu bikorwa bikozwe n'umutima ukunda, ko guhembwa atari uguhabwa byinshi ahubwo ari uguhabwa umuntu nkawe. Ijwi ryawe ni nk'umuziki w'ikirere wambika umunsi wanjye amajwi y'ubugingo, iyo mvuganye nawe ndoroherwa, nkumva nari mpungabanye ku bintu bitari ngombwa. Isoko y'amazi y'icyizere unyuzuriza mu ntekerezo aho ari icyuho, ni wowe se undi si igicucu, si urugero, uri igisubizo Imana yandikiye mu mutima wanjye ku ibanga. Ndagukunda uko uri, si uko abantu bagukunda, si uko usa cyangwa uko uvuga, ariko kuko umutima wawe uvuga, n'iyo wacecetse nuko wowe ubwawe uri igisobanuro cy'urukundo.